reka nkubwire ngo igihe cyose ibitekerezo byawe bizabikubwira ngo shaka umugore ufite ibintu cyangwa shaka umugabo ufite ibintu, shaka umugabo ufite etaje, shaka, ndakwibutsa ngo wibuka neza urasanga hari amazu yuzuye ahiye, hari abantu buzi bari abakire ejo bundi bashobora no kuba basigaye bidekarara kuri za YouTube cyangwa n'ahandi bakavuga yuko bahombye. Rero igihe cyose cyuzamukunda ukunze we naho ibyo byashira muzabona ibindi, ariko igihe cyose cyuzakunda bya bintu uzazirikana ngo bishobora gucya rimwe bya bintu yanzu yahiye, ya mitungo yibwe. Turabasuje mwese bakunzi bacu, Yesu ashimwe, Kristo Yesu akuzwe, muraho muramahoro. Tunejejwe no kongera kuboneka hano uyu munsi, ni ubuntu bw'Imana, ni umunsi mwiza Imana yatugeneye kugira tunezererwemo. Dushimye Imana rero ko ariyo yabikoze, ihabwa icyubahiro. Umunsi wa none rero ni umunsi nongeye kubashima inshuti zacu, abakunzi bacu, mwebwe badahwema kutugira inama, mwebwe mudahwema gusharinga inama izica cyangwa ibiganiro cyangwa ijambo ry'Imana, ndetse n'igihe cyo kuramya no guhimbaza, mwebwe muryoherwa kandi mukanyurwa n'ibiganiro bica kuri Team TV, ndetse burya tugira nukuri ahantu habiri, ari Team TV, ari Humure, ari Jari Emi, ngira ngo mukunda kwatubona turi bamwe, ndetse njya mvuga ngo sabo gusa n'abandi bose baharanira gugereka itafari rizima ryubaka ku rindi ryarabanjirijwe cyangwa ryarashyizweho n'abatubanzirije. Abo bose uko murushaho gukomeza kubegera, kubabera inshuti, kubagira inama, ni ukuri Imana ibaha umugisha. Nzi neza ko dukomeza gufatanya tuzagera kuri byinshi cyane. Uyu rero n'undi munsi Data yaturemeye kugira ngo tunezererwemo. Mwebwe mwese bafite ibibazo hirya no hino, ababuze ababo, abashonje, abari mu bibazo, abari mu ntambara, ari mu biza, icyo ari cyo cyose cyaba cyakugezeho kikakugiraho ingaruka mbi, ni ukuri Imana igutabare. Abatwariwe amazu ejo bundi n'umuyaga, ni ukuri mwese tubasabiye kwihangana. Uyu munsi waba umerewe utyo, ariko ejo ubuzima bugahinduka. So ntucike imbaraga ngo kubera ibyo ubonye ako kanya, menya ko Data ahari kandi adukunda twese, kandi ibyo bibwira kutugira ari byiza gusa, nta kibi kirimo. Ibyo byakugezeho ni umuyaga, ariko Data arahari, ari ku ngoma, komeza umutumbere, ntacyo uzamuburana. Rero kubatanzi ni Pastor Jolie umuganwa cyangwa Jolie en français, ndetse abandi bamenyereye ku izina rya Maganza, abandi bamenyereye ku izina rya Auntie Jay nk'umujyanama. Rero uyu munsi wa none ndagira ngo tubanze dushime iyo Mana idushoboje kuba twese turi bazima, kuba se hari n'abacu bagiye, ariko iyo Mana ikadukomeraho, ikaduha ubuzima, ikaduha no gushobora guhagarara guherekeza abacu, gushobora guhagararana n'abacu bari mu bibazo hirya no hino. Data mu izina rya Yesu Kristo tuguhaye icyubahiro, turakunezererewe kubw'inezero n'ubuntu bwawe, turagushimye kuri Imana yacu dukunda kandi twitaho. Mwami w'abami, ishimwe kubera uyu munsi, ushimwe kubwe impano y'ubuzima, ushimwe kubwo kuba turi hano, ushimwe kuba tuvuga, akanwa kacu kagashobora kuvuga, ururimi rugakora hasi no hejuru, uhabwa icyubahiro. Ndagusaba imbabazi Mwami rero hariho hose nk'abana b'abantu twaba tutagutunganiye, mwinginga kugira ngo Mwami umbabarire kandi unyeze, nuko Mwami bigushobokeye kuri bane nanjye mu kiganiro, ko Mwami tuzi neza ukunda kubahera, udakunda kuba hari ikibi icyo ari cyo cyose, nukore cyaba ari kibi cyose waba ubona muri gihe Mwami, ndakwinze kugira ngo ukigize mu izina rya Yesu Kristo, byo dushobore kubana. Ikiganiro ndi butange ntabarige, ahubwo wowe muri gihe uganze, vugo yanjye ibe yawe, singaragare sinumvikane, kugira ngo icyo wagamije Mwami acyo kigera ku bwoko bwawe, cyane kuzoba ibyawe mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu, amen. Rero umunsi wa none kugira ngo tuganire, maze iminsi numva nkeneye kugira inama urubyiruko rutaye ibara,
kubera guhangayikishwa no gushaka gukira vuba, akaba ariko mbyita gutyo. Gushaka gukira vuba ukaba bituma uhumiriza, ntibitume ushobora kureba aho uca kugira ngo umenye neza ubukire ugiye gusingira, niba koko ari ubukire cyangwa se niba koko ari zahabu, kuko ibishashagirana byose ntabwo ari kari zahabu. Ibintu rero bigezweho biteye ubwoba, ntabwo nzi uko bimeze. Uyu munsi yaje kuganira n'urubyiruko babandi batarashaka, umusore utarashaka, umukobwa utarashaka. Ibintu biriho ubu ngubu biteye isoni, aho kera twabayeho tuzi ko umugabo is a provider, noneho no kuvuga ngo ni ibintu bisa ni karemano, ku buryo rero twicaraga n'ubundi wacu akaba ari umuhungu uzagukunda, akakubenguka, akakurambagiza, akazagira igihe cyo iwanyu baza bakakurambagiza, akarambagiza umuryango wanyu, bikagera igihe bakagusaba, bakagukwa n'ibindi byose bikurikiyeho, ugahaguruka ukajya uwo umugabo wumva ko byose ni iby'ubundi, ni nawe uzabikora. Kuri ubu rero ngira ngo ikintu gisigaye ni abakobwa basigaye kuzahaguruka bakajya gusaba abasore, bakabarambagiza, bakabasaba, bakabakwa. Ngira ngo nicyo kintu gisigaye. Biratangaje aho kuri gusanga umusore, uko umukobwa kera yahangayikishwaga no kubaza ngo umusore akora iki, akora he, yize amashuri angahe, ni uwa hehe. Kuri ubu ngubu ushoboye gushaka kugira icyo amenya, ntashaka kumenya imyitwarire, ntashaka kumenya iby'iwanyu mwaciyemo, ntashaka kumenya amateka y'abaranze, ntashaka kumenya ibishobora kuba ari inkurikizi cyangwa karande, no kuvuga ngo mbese ibyo ni byo umuntu yabanza kumenya umuryango, akari kuvuga ati uyu ni umuryango twakuramo umugeni, uyu ni umuryango twabonamo amaboko. Oya, ahubwo ugasanga umusore nawe ubwe yihutiye ahubwo kubaza uyu mukobwa akora iki, uyu mukobwa yize amashuri angahe, uyu mukobwa afite amafaranga angahe, uyu mukobwa. Bikaza gusoza rero bigaragara ko umuhungu niwe ukeneye ko hari ibyo umukobwa amufasha, hari ibyo amukeneyemo kugira ngo abone kumukunda. Amaze kumenya ngo uyu mukobwa ni deje ahantu, uyu mukobwa ni runaka ahantu, uyu mukobwa ku kwezi uzi ko yinjiza miliyoni 2, uyu mukobwa afite imodoka y'igikoko, uyu mukobwa ataha muri etaje y'igikoko, uyu mukobwa ako kanya cyangwa se ikindi, yenda wa mukobwa nta n'icyana anafite, just gusa umusore yamenya ngo uyu mukobwa se wabo ni generali, uyu mukobwa se wabo ni deje, uyu mukobwa se wabo ni na se wabo, nta nubwo ari se, wenda uvuga uti ya migabane n'ibyaindi byose wa muyobozi afite, nanjye zabigiraho uruhare. Cyangwa se yenda ni na se, umukobwa ni uwa runaka, ni umuyobozi runaka, wa wundi ufite estate aha n'aha, wa wundi ufite ibiza aha n'aha, wa wundi ufite imitungo aha n'aha. Ugahaguruka wowe musore ugashakira icyo ngicyo uyu mukobwa, ntumenye ingeso ze, ntumenye niba azakubera umugore nyamugore, ntumenye, ahubwo uravuze uti uyu mukobwa ari mu kintu, uyu mukobwa neza yicaye mu butunzi, mukunda gutya gusa, nanjye ubutunzi bungeraho. Urahagurutse uramurambagije, kubera nicyo cyurambagije. Mu by'ukuri sinavuga yuko ari we urambagije ibyo, umaze kumva imitungo bafite, urahagurutse n'imizi n'imiganda, uramushatse koko muranavuganye, ararangije yagiye abwiye ab'iwabo, murabanye. Mu by'ukuri utangiye kubona ibindi nyuma by'urucantege. Usanze umukobwa si wowe umutunzi wenyine, afite n'abandi bangahe bari abagabo be, ananiwe kubareka. Usanze umukobwa afite ingeso runaka, cyangwa ndetse n'umusore, ntabwo ari umukobwa gusa. Nabwiye ngo uyu munsi ndaganira n'urubyiruko muri rusange. Noneho rero yenda ibyo ngibyo akubereye umukobwa mwiza cyangwa akubereye umugore mwiza, nawe umubereye umugabo mwiza, ariko umutima wawe wagiye ugamije kuzashaka ubutunzi bwo muri uriya muryango. Uragiye ukubise hepfo ubutunzi urabubuze, ukubise ruguru ubutunzi urabubuze, utangiye kwiyenza ku mwana w'umukobwa kugira ngo mutandukane. Kubera iki? Washatse ubutunzi, ntabwo washatse umugore, ahubwo washatse ubutunzi. None ubonye utabubonye, wa mubyeyi we ibyo wabonaga ko afite
azakugabanyirizaho urabishatse urabibuze. Uramutumye tugende kubwire anko ufite umushinga runaka ari bugutera inkunga urabishatse urabibuze. Uramutumye uti bigenda ubwire papa. Umaze kubona ibyo byose utabibonye rero utangiye kwiyenza ku mwana w'umukobwa nta kintu mupfuye ntaki ahubwo yenda utangiye no kubona undi mukobwa ufite byandi byo ukeneye utangiye kumuzana kumumugerekaho mutangiye gukundana. Umukobwa yenda atangiye kuhereza, umukobwa atangiye guhamagana abiri, umukobwa atangiye ari we ejo nyamara kuguriye indi modoka uyizanye mu ibanga, uranje utangiye kubona uyu nguyu ntacyo amaze. Kubera iki? Washatse ubutunzi ntabwo washatse wa mugore. Igikurikiyeho ni divorce. Wewe musore ushobora kubutekereza utyo cyangwa nawe mukobwa ushobora kubutekereza utyo, nuko nagiye ngo uyu munsi nkugira inama nkubwire ngo ntabwo urwo ari rwo rushako. Urushako n'ubushize nigeze kwibabwira, urushako ibintu byo byose byo wavugaga bababyeyi bashobora kubiguha, ariko urushako umugore mwiza umugabo mwiza nta handi aturuka uretse kuwiteka. Ese ko washatse wa mukobwa, ko washatse bya bintu utashatse wa mukobwa, nubibura biragenda bite? Tiri bisubireho no gusenya. Ese mu by'ukuri wari ugamije gusenya cyangwa wari ugamije kubaka? Rero jye nkumva inama nabagira dore ngiyi, numva igikwiye kuba icy'umumaro ari urukundo muri mwebwe. Kumva ukunze Jolly ukamukunda Jolly, ukumva kubereye Jolly, ukumva uramukunze, ukunze uko areba, ukunze uko aseka, ukunze imico ye, urangije uratambutse umenya umuryango we, urawukunze nawe usanze ari umuryango kabisa ukeneyemo amaboko, nukuramo amaboko azaza ari amaboko mazima atari imitsi. Urarangije uragiye umenye n'ibindi byose usanze kabisa uri ari wo muryango ukwiye kujyamo. Haguruka ubone kumusaba. Wa mukobwa naza naho mwaba ntacyo muhereyeho ariko mufite urukundo ruzima, mufite umutima ukundanye udafite icyo ushingiyeho na kimwe, no kuri muzarwubaka rukomere. Njye niheraho njya nkunda kubaha ingero. Jewe nshaka ntabwo ngeze ntekereza ibyo bitekerezo ntibyigeze bica mu bitekerezo byanjye, ntabwo byigeze bicrossing my mind at all. Njyewe kubera background yanjye, kubera ukuntu nabayeho, numvaga nkeneye umugabo 1 ufite umutima ukunda Imana, 2 ukunda abantu ubwo nanjye azankundiramo, 3 ufite ubwenge ushobora guca agahangayikishwa no kuzana imeza, nanjye nkumva ko nacankangayikishwa no kuzana icyo ntereka kuri ya meza. Kandi niko byagenze, twarabanye tubana duhuje, dufite umutekano, dufite amahoro, nta kindi twadushingiyeho. Twatangiranye nkuko nabisabye niko Imana yabimpaye. Yagize umutima ukunda Imana, agira umutima ukunda abantu, agira ubwenge. Ni umuntu ungira inama, koko inama zo yangiriye nazihagararamo zikangirira umumaro. Imana yo mu ijuru impera umugisha Papa Ganza. Ndibuka ntangira ishuri, natangiye kaminuza ari uko ndi umugore we. Aravuga ngo no ntabwo wakwicara, anshyira mu ishuri aranyigisha. Nava yakambwira ati zana ibitabo dusubiremo turebe. Vuga se wakabyaramwe umuntu ugiye kunsubirishamo bimeze biti. Ariko umunsi namwumviye, umunsi namuteze amatwi, ibizamini nabitsinda gukagira ngo akajya ambwira ati soma. Nagiye kuko nkabitsinda ukagira niyo mwarimu wasetinze bya bizamini. Bivuze iki rero? Ubufatanye nibwo bwubaka urugo. Ntabwo ari imitungo umusanganye, nta nubwo ari imitungo wuzanye. Ese bya bintu byose babantu babiguhaye, bababyeyi bakabiguha, cyangwa namwe ubwanyu mukabishaka mukabibona, cyangwa ariko umutima wawe wari uraramye gusurarikiye bya bintu, ejo bigashira. No kuvuga ngo wa muntu uzamuta, byashira uzamuta, wabibura uzamuta. Muri make birasa naho waje gushaka divorce, ntabwo waje gushaka, ahubwo waje gushaka divorce. Rege nakugira inama musore cyangwa mukobwa, n'ukuri kw'Imana, ibihe byo turimo yego nubwo bikomeye, ariko mushobora gukundana mufite urukundo rwa nyarwo, mukubakira kuwiteka nk'uko ijambo rye ribivuga, mwarangiza akababera byose. Kubera uwo mutima ushyize hamwe, ko ijambo ry'Imana riko ritubwira ngo abari kumwe, abashyize hamwe, abafite guhuza, Imana yamanuka ikabasanga nabikabakoresha ibikomeye. Rero ndabasabye ngo nukuri mwongere mwitekerezeho, mwongere mube nk'abahindura ibitekerezo, muvuge ngo no, birakenewe yuko
ni ukuri dushaka tugamije kubaka, dushaka divorce. Ibintu byo gushaka wowe uzi ko ushatse nyamara ushatse imitungo ejo yaruka divorce ugakora cyane. Ni ukuri reka nkubwire ngo igihe cyose ibitekerezo byawe bizabikubwira ngo shaka umugore ufite ibintu cyangwa shaka umugabo ufite ibintu, shaka umugabo ufite etaje, shaka, ndakwibutsa ngo wibuka neza urasanga hari amazu yuzuye ahiye. Hari abantu buzi bari abakire ejo bundi bashobora no kuba basigaye bidekarara kuri za YouTube cyangwa n'ahandi bakavuga yuko bahombye. Rero igihe cyose cyuzamukunda ukunze we naho ibyo byashira muzabona ibindi, ariko igihe cyose cyuzakunda bya bintu uzazirikane ngo bishobora gucya rimwe bya bintu yanzu yahiye, ya mitungo yibwe, ubundi wowe nawe. Rero niyo mpamvu umunyarwanda yavuze ngo ibyo byose bizashira hasigara urukundo. Mufite urukundo rubasigayemo nta kabuza mushobora guhera ku micaca muyipfundapfundikanya, ejo mukazikanga mwanabonye ibisumba cyane ibyo mwari mufite mbere. Ibyo byose bizakorwa n'urukundo nyarukundo, ibyo byose bizakorwa n'imitima ihuje, kuko umutwe umwe nta kindi wigira inama isara ari uwo mutwe wawe ukubwira ngo shaka umukobwa ufite ibintu bafite ibintu base wabo na se n'abandi. Ni ukuri uwo mutwe urimo urakugira inama isara, urimo urakugira inama yo gushaka divorce, ntabwo ugiye gushaka uri uwo kubaka. Rero Imana yo mu ijuru ibashoboza. Ikintu nababwiye ngo icyo ari cyo cyose cyo mwakora nta na kimwe byagufasha na kimwe mpora mbibabwira. Ibyo ari byo byose byo twakora tudafite Imana muri twebwe ntabwo bizatworohera. Rero nabagira inama ngo mubanze mushake Imana. Imana niyo byose, niyo ifite ubwenge, niyo ifite ubutunzi, niyo ifite ibintu byose byo twifuza. Mukobwa rero ubwenge bwawe bwerekeze ku Mana, muhungu ubwenge bwawe bwerekeze ku Mana. Hari ugeze kumbwira ngo abarokore ngo mutera umujinya, ngo umuntu ngo agatangira guteza amatwi ngo urimo uravuga ku mafaranga, wubatse inzu y'igitangaza, warangiza kujya bamubwira uti nagiye ikuzimu yenda nyakurayo, cyangwa nagiye mu ijuru nyakurayo, cyangwa naciye hanyakura, ngo hajye kumva ngo Imana ishobora byose. Reka nkubwenda risubiramo iri jambo, iyi Mana twakurikiye ishobora byose. Iyi mpamvu izagushobora byose nuko uzaba yakire nk'ishobora byose, ariko impamvu uzabona ko ukeneye iyo nzira ikujyana ikuzimu cyangwa ahandi horoshye ho kubona amafaranga nuko nawe ubwenge bwawe nuko ni umutwe umwe gusa urimo wigira iyo nama. Ariko umunsi uzakira Yesu umwami n'umukiza mu bugingo bwawe ibintu bizahinduka. Rero data abagirire neza, abafungure ku maso y'umwuka, abafungure ku matwi y'umwuka, mushobore kumva icyo mukwiriye kumva, mushobore kureba uko mukwiye kureba. Imana rero ibaha umugisha. Reka dushime Imana kandi namwe mbasabira umugisha, kuko muri abo kusabirwa umugisha birakwiriye. Data mu izina rya Yesu Kristo tuguhaye icyubahiro, wakoze kubana natwe, wakoze kubw'amagambo meza, wakoze kubw'inama tugiriye. Mwami turasaba kugira ngo urubyiruko rwa none rwongere gusubira ku rutare, rusubire ku rutare, rusubire ku isoko ya byose. Mwami twamaze gusobanukirwa ko ugufite abafite byose. Abaryo riratubwira ngo ababyeyi inshuti n'abavandimwe baduha izindi mpano, ariko urugo rwiza rukomoka kuri umugabo mwiza, umugore mwiza atangwa nawe. Rero w'Imana ndakwinjiza nafite ubugarukiro kugira ngo usure urubyiruko Mwami. Ibihe turimo biragoranye, aho umugabo twari tuzi ko ari we ugomba kuba provider, nawe uyu munsi akaba hanze umugore. Aho umugore twari tuzi ko akwiye kugenda kubaka akaba umutima w'urugo, uyu munsi akaba aje hanze umugabo amaso gusa areba ibyo afite. Mwami turinda amaso areba mu mifuka gusa, Mwami turinda amaso areba mu mitungo gusa, Mwami turinda amaso agira aho twerekeza n'ibitekerezo bijyaho twerekeza bitandukanye no dushaka ngo twubake, ahubwo tukazasanga dusa n'abashaka kugira ngo dukore divorce. Rero Mwami w'abami ndakwingize ngo abo bose bo byabayeho, Mwami ubahindurira amateka kandi ubakomeze, kuko nabo hari aho baba baribeshye nk'abana b'abantu babitarageraho. Ndabingingiye kugira ngo barinde, kandi Mwami ubarinde uwo mubi, kuko n'ubundi Satani niwe uteza ibyo byose, ko ntigeze ashaka, nta na promise afite yo kuzashaka. Nuko rero bana n'ubwoko bwawe, kandi tuzi kujya kubikora birenze uko twatuye. Umugisha buri muntu wese ujye udufasha muri uyu murimo,
uwitanga, utanga ibitekerezo, utanga amafaranga, utanga buri kimwe cyose cyo yabatanga umwanya we, amafaranga, areba ibiganiro, akora share, byose ibyo ngibyo mwami tubasabiye umugisha utagabanije. Habwa icyubahiro muri byose mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.